ubukarenze byo navugaga mpera no no kubutumwa umuyobozi w'ikipe yatanze ashimira ingabo ubuyobozi bw'ingabo z'igihugu bwagize igitekerezo cyo gushinga academy imyaka 11 ishize eh nabonye nkuru avuga ati APR imaze gusohora abakinije na 17 n'ikipe zakinaga zombejo ari Breeze inshimwe nyizo muri academy ya APR ari Rugwiro inyizo mu academy ya APR ari Prince wa mwana w'umwataka Rugwiro buretse taramurenga ari umuntu wamaye makuru ye Rugwiro umuntu yambwiye ati mwamwakijeho umuriro muravuga ngo yararangiye ati Rugwiro yaragiye akora imyitozo ngo yarakoze imyitozo itabaho ameze neza kandi ejo kuko mu mwaka ariko sabo yari gukururuka hari babonye ejo rwose hari nabo bamwirukanyije aranga Jacques hari hantu Jacques yirutse Rugwiro aramubwira ati amugenda aramunanije ngo yakase ibiro cyane pe ngo yarakoze amanywa nijoro kabisa agarura fitness kuko abantu babonye bukasa mugarura mu kibuga ribuka ko twanavuze tuti karabaye ikipe iratsinze ariko Rugwiro abantu bageze ngo ni match ya polisi yakinye neza cyane na match ejo yarahagaze neza pe ngo yakase ibiro kandi byo byananiranye atabigabanya no muri APR wambwira ati wagabanyije ibiro ati ibiro byanjye nta kibazo bitwaye ariko abantu bakabibona ko ari ikibazo mu mikinire ye bituma atihuta uko bikwiriye ubwo rero nari mvuze nti wavugaga ku butumwa bw'umuntu turi General Mbaraka Muganga mu gaba y'ingabo z'urwanda ku butaka majeshi ya rizini niko bahita mu giswahili majeshi ya rizini ejo yarishimye kabisa urumva ashimira kuri academy uburyo yatanze umusaruro n'ejo abakinnyi bahananye batatu umupira na bakuriye muri academy ya APR abanyuze muri academy ya APR Mugunga Aniseti na Narag avuga ati nagira inama mu magambo wenda yindi kuko inkuru ni ndende mu magambo meza ati nagira inama gushinga amashuri y'umupira naho ubundi gushaka insinzi ibonekeweho gusa bitananira na abatoza bakirukanwa abazabigorwamo n'abatoza guhora birukanwa ariko inzira n'imwe ni ukugira abakinnyi wateguye ashimira rero ishuri ry'umupira ni benshi rero abakina muri shampiyona baraba Maxime nta mwibagiwe nari muzi ikipe byirwa zahuye harimo abakinnyi barenga 10 bo mu irerero rya ubwo ni tuvuze aba Prince bari kuri bench Prince wape buregi wape hakaba na Prince warayo umwataka niyo mpamvu navuze ngo mu ikipe zombi uriya mwana agira na kawuzi uriya mwana yanyuze arahuze cyane kiremo uriya wa Rayon Sport uriya mwataka w'umuhanga cyane n'umuhanga rudasinga ngo byarambabaje kuba haramwe nagiraga ifoto ye narahageze mbona akana gatoya katuka amaringaringo ukuntu afite intege nke n'iki ariko mu marangamutima yanjye gusa ndamwikundira kubera ukuntu ari muto ifoto ye warayibitse nari mfite ifoto ye yicaye ku ntebe nayo ibaho yagiye ubwo ngiye kumva numva ngo mu bana basezerewe sinabyitaho ndavuga intuwa mwana arahari nza guhura na se arakubwira ati nimuzi we ranze harabwa turi ubona ko yirukanye umwana amusobanuriye numva nyine ni wa mwana nkunda cyane n'uyu munsi nicyo kintu rwose cyambabaje kuba ari mu bana basezerewe kuko yari umwana mutoya ubona ko afite akazoza ku mupira Rayon Sport ngo yemo kwemerwa 106 Kayiranga Batista ni wa muri oya azi umupira pe urabona match ya mbere abanje mu kibuga derby ariko aratuje arafata umupira kitonda kiza ki umupira ni sanze igitego kuri Yesu Kigali ariko ntiyari yabanjemo yari yaje ejo yabanjemo ariko kuri tushe ikirenge cyo ku mupira nicyo nemeye baro ntimucika ayishyira ku kintu akayitorezwa uye n'upimira umukinnyi ariko tuvuga ibindi nanone tubireke iriya match yari ikeneye muzee wa kazi muzee sugira oya nubundi nabibwiye Jean Paul navuga ni mu bintu mwatworoherejeho kubasugira icyamere sugira avuye muri APR arayizi aza aba defenseri uko bakina aranashaka no gufite imbaraga z'umubiri na kiriya gitego barase cyabazwe video ngira ngo irahari barayibona yo rege ni sugira afashe umupira awuha Maxime Maxime atera shot muzamara urekura urega atinda kwishyira mu rushundo cyari igitego cyabazwe urega yabujije igitego nta cyabazwe ubwo turavuga rero ku mumaro wa sugira sugira hagiriye amahirwe banje habaye akazi gakomeye ko ni muremure afite imbaraga z'umubiri umupira w'ikirere ntabwo umunyuraho wowe nta nubwo byumvikana kubanza mu mwana nk'uriya
kuri derby kuri derby ni risque fou ugafata risque nkiri ya Faustino ufite umuntu umwataka ni naba kosabiri twavuga bukase yakose cyane yakose ibyo byambere kusugira kumubanza hanze ijya kabiri gukuramo mutatu ugize neza ibindi byose byari sawa sawa ariko gukuramo mutatu wagoya umborenga kandi ibindi byo byatewe n'umuntu abandi bavuye mu Breze ni mvune cyari kibazo arasiga mutatu aruhukira mu izamu n'ukuvuga ngo ejo kuri za monte byari bigoranye byari umborenga ntago yari kuvaye kuri mutatu kuno yirukanka adatakaza umupira urumva uyu mwana kayiranga ngo yamukuye muri lise ya Kigali yari yamubonye mu marushanwa ari lise ngo niho kayiranga Batista yamukuye Batista n'umuzi kureba impano se ubwo rero nari mvuze ku umuyobozi wa peri washimiye umumaro wa academy urimo kugaragara abakinnyi benshi abo banyinzi ngabo fisto champion irimo abakinnyi benshi Kigali ifite abakinnyi benshi bo mu academy ndibuka nyinzi ngabo fisto niba hari umunyobozi Gigi bene data fisto twibukiranye hari umenye harimo n'abandi urumva kuko usanga abandi ni bakuru ntabwo arabo mu equipe hafi ya yose nkuburamo abakinnyi baciye muri academy banize muri academy ya Pere ubwo rero ni umumaro nguye ntare iki ni umumaro hafi ya kere muri za marine hafi ya kere ni benshi bari abari muri za mukura naho mwana fisto wambara nomero 10 muri marine marine ho harimo benshi marine ni benshi marine ari benshi kuko ubundi iyo bacutse benshi niho bajya bakongoreza mukura abandi ubwo rero umumaro w'ishuri si uko ishongora nkuko yabivuze ariko kugira ishuri ni byiza oya ni byiza cyane ahubwo n'abandi bantu ntabwo ari mu Rwanda gusa ni no gutegura abakinnyi kugira ngo bazajye n'ababishoboye bajye gukina hanze kubona n'inkibagiwe binabagirira umumaro ubwabo kuri ayo mafaranga bahabwa amafaranga ashobora guhindura imiryango yabo yabo bakomokamo urumva ko hari umumaro cyane kuri ishuri ryigisha umupira w'abantu akazunga icyiza buriya reka nshimire na Vande Mbaraka cyane cyane no kuvuga kuri iki kintu abantu benshi ntago bajya bakunda kubivugaho ariko reka barabikwepa kandi ari ibintu biri ku murongo reka nshimire muri rusange nanjye cyane cyane ubwo ni ubuyobozi bw'ingabo cyangwa Minadef ariko cyane cyane ibi bintu ntibyajya gukorwa ngo binagire gutya bidafite naho biturutse bitavuye n'ibukuru icya mbere nuko nyakubahwa perezida wa repubulika abanza kubiha iki umurongo akanemera akavuga ati n'umugisha ati bikorwa kuko niwe mugaba w'ingabo w'ikirenga ibyo byose bica imbere ye muri rusange rero iki kintu ngo impamvu nyivugaho ni iki kireva tubanza turebe leta ibi bintu barabigerageje na federasiyo irabigerageza bigira aho biranga bibaca mu myanya y'intoki ni ukuvuga ngo navuga ngo na minisiteri ubwayo yari ifite ekipe isonga twarayibonaga n'ubu hari abana benshi bavuye mu isonga ni nabo bavugaga na academy kandi ni muri champion yacu igizwe na academy eshatu seki no guhita kiriho zidane nuwa seki medi mushimiye imana nuwa seki zira mpanga songa iza ina basoteri bande bose basoteri ni seki ni seki ni ugize neza uranyibuka seki yakoze akazi bishira tifa ni seki basaromo bose ni seki aba basaromo ni seki urumva vuba vuba turavuga amazina menshi ya seki itakiriho za mpanga bari bose ne banyuze ba umuganza Isaac na ba Isaac ugakurikiraho ubwo abisonga baba isenge nabandi benshi hakaza aperi academy ni igihe ariyo nyine izo zinde byiri zarasenyutse n'izigihe ariko icyo nashaka kuvuga ngo cy'umuyobozi avuga kuki ya leta ko hakenewe izindi akademi nyinshi iya minisiteri n'ibi ya APR gusa nicyo nshaka kuvuga nicyo kikwereka ko buriya na discipline ubwo ayira konta samu ni ukuvuga ngo hari umurongo hari line ibiriho buri muntu niyo yavaho aza agakurikiza wa murongo akayubaha ni ukuvuga iki utagira ngo minisiteri yabuze amafaranga kugira ngo ibe yakomeza no gufinansa ifashe n'isonga ntabwo yabuze kandi isonga yatanze umusaruro aba bana bose bamuhire bande barahanyuze ba Emery bose ariko mu minsi ya nyuma byabaye nk'ibiburi cyerekezo ariyo mavuga ariyo nako kantu tayifavuga ko kontinuite gutya abuye umusimbura no musaruro muri aba bana warabuze kubahana hasigaye tugende kuri baba Isenge gusa ariko si uko kazungu ntabwo ukosoza ikibazo ikindi ntabwo iyo umusaruro wabuze usenya akademi ahubwo ushaka impamvu umusaruro wabuze kubahitamo birashoboka ko hajemo ikimenya umwana wa kanaka nababwiye ni hari abantu mfata ko batagira ubwenge umuntu kukubwira ngo mfite umwana ngo w'umuhanga ngo yajya gute muri akademi ya APR Thank you.